Ko kumbe babarozi, wibuke bigeze kunywa ku cyayi, kureba na Dani bamurozi nawe amuri inyuma. Karimba bose bajya ku ruhande rwa Ridemare. Ibuye ryawe dore ngiryo. Bano bagira gutya, ya mitego bari bateze dore ngo irashibuka nyirayo agihari. Imitego mitindi bakeka ko wanshuka, kumbe usigaye n'umwe sike. Nta n'ibuye ryari ririmo. La mazmorra siempre considerada Umunsi wa mbere duhura mu buvumo, poderosa, inteligente. naketse ko uri umugore ufite imbaraga w'umunyabwenge, ariko uracyabura akantu k'ubwenge. Lucien, en cambio, se unió a mí Rusiyeni dore nawe yanyiyunze, ubwo ni Esitibani. a volar. Escucha muy bien lo que te voy a decir. Ndagira ngo unyumve neza ibyo nkubwira. Los poderes de mi hijo Imbaraga zo mu muryango w'iwanyu n'iz'umuhungu wanjye Sé como brujo. na experience mfite nk'umurozi nanjye, Gran equipo. njye nawe twakora ikipe nziza, njye nawe n'umuhungu wanjye. Muy Iyi si yaba iyacu. Rwa rwana ruvayo. Karumeni Egiruza, urabitekerezaho iki dufatanije ko isi twayihindura? Yego. Gran maestro, Uravuga ukuri, master. abandonar a mi destino sería una estupidez. Koko ibintu nk'ibi ngibi mbyitesheje byaba ari igihombo rwose. ¿Viste la flor? None se ibuye ririmo hehe? Dore ngiri ndikenyereyeho. Lucien y tú han sido mis maestros desde el principio. Ati wambereye master guhera ku ntangiriro. Hubiera conocido mi poder. Gracias. Urakoze. Entonces, tenemos un trato. None se turumvikanye? Sí, gran maestro. Estoy con ustedes. Juntos podemos ser los dueños del tiempo, señor. Koko njye nawe dukoranye ibihe byaba ibyacu, bayobora igihe. Ibaze wayoboye igihe, ugikoresha icyo ushaka, ujya aho ushaka, ukagaruka ugakora ibyo ushaka. Buri gihe ni ikintu gikomeye cyane. Iyo mbona abana batonya bafata igihe nk'aho bazagihorana, ntibazi ko umunsi iyo uvuyeho uwo munsi udasubira inyuma. Cyane cyane urubyiruko ntiruzi kubaha igihe. Bano nabo niyo mpamvu bifuza ati tubaye abayobozi b'igihe.